kumva wananiwe cyangwa se udashoboye gukora akazi ibintu bisanzwe rimwe na rimwe, ariko ikibazo gishobora kuvuka iyo biba kenshi urutonde rw'ibikorwa bitarakorwa n'ibibazo bitarakemurwa bishobora kugira ingaruka nyinshi ku isura yawe, imbere yawe ndetse no kwigirira icyizere, bityo bigatuma ugira ubushake bukeya bwo gukora ibintu runaka. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Uno munsi tugiye kurebera hamwe inama ndetse n'uburyo bwagufasha guhangana n'ubunebwe. Njye bibakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Mbaha ikaze. Kureka imigirire mibi, ibyo ushobora kwita ubunebwe bishobora kuba gusa ikibazo cyo guhindura uburyo bw'ibyo ukora ndetse no kureka imyitwarire mibi ishobora kuba ikubuza kumva wuzuza inshingano zawe ndetse no kugera ku ntego zawe. Dore rero imwe muri iyo myitwarire cyangwa se imigirire mibi ishobora kukubuza kugera ku ntego zawe. Rimwe ni ugushyira intego zawe hejuru cyane. Niba ureka gukora ikintu mbere y'uko kirangiza bishobora kuba atari ubunebwe, ahubwo ushobora kuba utaragenzuye neza ingufu zawe ndetse n'igihe bizatwara kugira ngo ugere ku ntego wihaye. Kabiri ni ukugira ibyo uteganya byiza kandi utabyizeye. Ni byiza kumenya ko urugendo rugana ku ntego yawe rushobora kuba ruruhije kandi rurimo gutinda cyangwa se kugira inzitizi nyinshi. Gatatu no kwicira urubanza. Nimba ijambo umunebwe ari igice cy'ibyo wivugaho kenshi, bishoboka ko hari andi magambo mabi kandi akakaye ava muri wowe indani. Ushobora rero kwiga kwishimira aho kwiga kwicira urubanza. Iyo wumva ijwi riguturuka muri guca intege, utangira kwibanda ku makosa yawe ndetse n'ibitagenda neza aho kwibanda ku bushobozi bwawe ndetse n'ibintu byiza byagufasha gutera imbere. Kane no kumvira kunengwa n'abandi. Ibiganiro bigufi biva ku bandi bifasha guhindura uko wiyumva. Guhamagarwa umunebwe zishobora kugira ingaruka zikomeye ku buryo wibonamo. Kimwe n'ibyo rero, kunengwa ibyo ukora bishobora gutuma wigiramo kwishidikanyaho cyane cyangwa se gucika intege. Gatanu ni ukudashyiraho gahunda. Iyo wishimiye intego nshya ushobora kwibagirwa akamaro ko gushyiraho gahunda. Iyo udafite inzira igana ku ntego yawe ushobora kugira akazi kenshi kandi ukagira aho wumva uraye ntacyo ukoze. Rero intambwe z'ingenzi zishobora kugufasha guhindura ibintu cyangwa se kuguma mu murongo w'intego zawe. Rimwe shyiraho intego ntoya zishoboka. Tandukanya intego nini mu ntego ntoya zishobora kugufasha kumva wuzuza inshingano ndetse no kugira ubushake. Niba watekereje ku ntego nini, wibuke intambwe z'ingenzi cyane zizakenerwa kugira ngo zigereho kandi wibuke kuzandika. Niba bikenewe kandi intego zirushijeho kuba ntoya cyangwa se z'igihe gitoya kugira ngo ubashe kuzigeraho biguhe imbaraga zo gukomeza. Kabiri, fata umwanya wo gukora gahunda. Tekereza ku byifuzo byawe n'intego zawe, uzirikane izo ntego nto zishoboka zo kubigeraho. Jya mu bikorwa ufite gahunda izagufasha kumva wiyizeye kandi utuje ndetse ikubere icyo kwishingikirizaho igihe wumva ucitse intege cyangwa se wahuye n'inzitizi. Gatatu, wibande ku bushobozi bwawe. Niba ujya wicira urubanza wibanda ku makosa yawe ndetse n'ibitagenda neza, fata umwanya wo kwibuka ubushobozi bwawe. Tekereza ku bibazo wahuye nabyo, utekereze ku bushobozi bwawe bwite wakoresheje kugira ngo ubitsinde. Niba ukomeje kugorwa no kumenya imbaraga zawe, sanga inshuti cyangwa se umuryango bakubwira ibikomeye byiza babona mu buzima bwawe. Kane, ihimbariza intsinzi ntoya zawe. Guhimbaza intsinzi zawe uko wuzuza intego nto no gutsinda kugira ngo ukomeze gutera imbere ni ingenzi cyane. Ibyishimo byo kugera ku ntego bishobora gufasha mu kugutera imbaraga zo kwivugaho neza ndetse no gukomeza. Kwiyumva wuzuye ubushobozi
biziyongera uko ugenda ugera ku byo wiyemeje. Ibi ngibi bikaba bishobora rero kukugira intwari mu gihe kirekire. Gatanu, shaka ubufasha. Birashoboka gusaba ubufasha. Gira aho uhurira n'abandi mu buryo bwiza buzima kandi basangiza ubunararibonye bwawe. Gushishikariza kwabo ndetse no kugushyigikira bishobora kugufasha kugwiza ubushake bwo guhangana n'ibibazo, ubundi ugakomeza ubunebwe ukagusiga inyuma. Si ibyo nababwiye gusa, ahubwo no mu mafunguro hari icyo wakora. Ibyo urya bigira uruhare runini cyane mu rwego rw'ingufu. Ibyo bikomoka mu nganda byoroshye kubifata mu rugendo, ariko akenshi ntibitanga intungamubiri zihagije zo gutuma umubiri wawe ukomeza gukora neza. Aho gufata ibikungahaye kuri proteine kugira ngo bikomeze umuvuduko w'isukari mu maraso, dore bimwe mu biryo wakwibandaho cyane: amata y'ibihwagari, amafi ya salmon, imineke, yawurute, ibiryo by'ibigori, imboga rwatsi, inyama y'inkoko ndetse n'amazi. Ariko rero wirinde ibi bikurikira: amafiriti, umutsima, ibinyobwa by'amasukari menshi, ibiryo by'ubuki ndetse n'inzoga. Kujya urya ibiryo bike mu minsi yose bishobora kugufasha gukomeza ingufu zihamye, mu gihe ibiryo byinshi by'uburemere bishobora gutuma umubiri wawe unanirwa vuba. Siporo nayo ni ingenzi cyane mu kurwanya ubunebwe. Ubushakashatsi bwerekanye ko no ku rwego ruto cyangwa se rw'ibanze rwa siporo bishobora kugira ingaruka nziza zikomeye mu rwego rwo kongerera ingufu umubiri, bigafasha kugabanya umunaniro. Uburyo bwo kongera siporo rero ni ugukora siporo n'abandi, kuzamuka imisozi mu itsinda, kwitabira amasomo y'imyitozo ngororamubiri ndetse no kugerageza amasomo ya yoga. Ibi byose iyo bikoranye n'abandi bikongerera ubushake bwo gukora siporo, ubundi umunaniro ukaba wagenda. Gushyira isuku muri gahunda zawe zo kuryama nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane mu kurwanya ubunebwe. Niba ukunda kumva wananiwe cyane, ushobora gutekereza ko udasinzira cyane, shyiraho gahunda yo kuryama ihamye kandi yubahirize. Bishobora kugufasha kuguma mu murongo w'iminsi yawe kandi bikagufasha kumva ufite ingufu zo kwita ku mirimo yawe ndetse ukagira ubushobozi bwo gukora. Kwimenyereza kwirinda stress nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyagufasha kurwanya ubunebwe. Kuba uhora uhanganye n'ibikubangamira mu buzima bwawe bwa buri munsi bishobora kugutera kunanirwa mu mubiri ndetse no mu bwonko. Ibi ngibi bishobora gutuma ugaragara nk'umunebwe mu gihe nyamara uruhijwe n'ibindi bibazo. Gushyiraho imipaka nacyo ni ikintu cy'ingenzi. Igice cy'ingenzi cyo guhangana na stress ni ugukoresha igihe neza, kuvuga yego kuba mukorana, umufasha, abana n'inshuti ntibyoroshye, ariko gusohoza ibyo wiyemeje. Kuvuga yego kuba mukorana, umufasha, abana ndetse n'inshuti ni ibintu byoroshye, ariko gusohoza ibyo wiyemeje biragoye cyane. Reba uko ukoresha igihe cyawe neza. Fata umwanya wo gusuzuma imirimo utarakora ku rutonde rwawe. Tekereza aho ushobora kuvuga oya mu buryo bwiyubashye kugira ngo ukoreshe igihe cyawe mu bintu bikenewe cyane. Niba igitekerezo cyo gushyiraho imipaka ari gishya kuri wowe, tangira ubyimenyereze, hanyuma utangire n'ibintu bito bito. Gutinya uko abantu bazakwitwaraho ni ibisanzwe. Intego yawe ni ukunoza kwitaho, kongera ingufu ndetse no kumva ufite ubushobozi bwo guhangana n'imirimo ndetse n'intego z'ingenzi kuri wowe. Kwitaho ni ingenzi cyane, kandi gushyiraho imipaka myiza ku gihe cyawe bizagufasha kubigeraho vuba. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Twareberaga hamwe uburyo warwanya ubunebwe. Njyewe bakusanyije kandi wabibagezagaho ndi Muhire. Niba utarakora subscribe byaba byiza uyikoze kugira ngo tujye tubana, hanyuma udufashe no gusangiza abandi. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire igihe ukeneye kuba wavugisha. Adresse ushobora kuzibona aho munsi, nawe utambuka ikindi kiganiro.